Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Vili Frank nk'uko bisanzwe mbahaye ikaze mwese aho muherereye, mushobora kuba muri hanze y'igihugu ndetse abandi muri hano mu Rwanda. Ikaze kuri mwese aho mwaba muri hose ndetse mudukurikirana ku gatanu kuri gatanu. Ndabishimira cyane kugira ngo turusheho kubana namwe mu makuru tubagezaho atariho ivumbi. Nzi ko mutajya muhwema kuyakurikirana. Hari benshi batubwira yuko iyo tutarayazana baba bumva bagize irungu, ariko ngiyo bayabonye bakarutaho kwishima. Ni byiza cyane, natwe niyo mpamvu turi hano, twarabyiyemeje ko tugomba kujya tubagezaho amakuru atariho ivumbi gatanu kuri gatanu. Rero reka nihute cyane, ntabwo ndinda mbabwira nti musharinge, ndabizi ko ari ibintu byanyu mugomba gukora, ntanarinze kubibabwiriza, ahubwo niba mwana amaze no kubikora Uwiteka abahezagire. Ubwo noneho reka mbazamukane mbajyane mu Burusiya. Ahangaha nanone hari amwe mu makuru mutigeze mubona mu biganiro byaranze umunsi wa Navide, ubwo Putin yari arimo aravuga ndetse arimo yafashe ijambo. Hari byinshi berekanye ndetse mushobora kuba mutarabonye amahirwe yo kubireba. Ni ukuvuga ngo kuri uwo munsi berekanye ikintu cyitwa amato y'intambara, berekana amato tutarigera tubonaho. Ni nayo mpamvu tugiye gusubiraho cyane, turebe ku bikoresho bimwe berekanye. Ndetse bagenda berekana amato yo hambere hafi mu myaka nka 300 yatambutse mu gihe cya Peter the Great. Na Peter the Great bamusubiyeho berekana n'ubwato bumwe mubwo yajyaga agendamo kera. Aba bagabo babika cyane, baradutunguye tubonye berekanye amato. Harimo amato njyewe ntari nabonaho, nayabonye ejo muri iyi nkuru ngiye kubagezaho. Ndashaka muze gukurikirana. Ndetse hari na byinshi ibyo Putin yagiye avuga, bimwe mutari mwanumvise, agenda avuga ku mateka y'ingabo zo mu mazi, ukuntu zabayeho no kugira ngo igisirikare cy'Uburusiya gikomere. Ngayo nguko rero, reka noneho turebe muri bino bimwe na bimwe mu mato. Hariho amato amwe muza kugenda mubona mukikanga, natwe twari twayabonye, nanjye nayabonye numva ngize kwikanga. Ntabwo nabitekerezaga ko Uburusiya bushobora kuba bwaba bufite amato y'intambara angana gutya. Ndetse kenshi cyane unayarebye mu mazi ushobora kuyareba ukikanga, kuko ni menshi. Uyarebye ateye umurongo, harimo ahagaze ameze nk'amazu, harimo andi ahagaze ameze nk'indege ziryamye mu mazi, harimo n'ayandi matoya wagira ngo ikintu gitangaje. Ku mato dusanzwe tubona mu mazi, ntabwo ariyo turimo tureba ahangaha kano kanya kuri uyu muri ano mazi kuyo berekanaga. Aya ngaya ni ayandi ni ubundi bwoko bushya. Harimo ameze nk'amazu y'ama-etage, wareba rwose ukagira ngo wanakwiberamo, ugira ngo ni n'amazu kandi ari amato. Ayo ngayo yose Putin avuga ko yose ari aya gisirikare, nta bwato bwa gisivili bwari buri hariya. Mu magambo ye yashimiye cyane ingabo zirwanira ku mazi, ndetse anashimira n'ingabo zindi muri rusange mu kazi ngo zikora buri munsi zitajya zihwema. Arabashimira cyane, arababwira ati bibe byiza cyane mujye mugerageza gukandagiza ibirenge muri bano basaza bageze mu zabukuru. Ati aba ngaba batuyoboye inzira nziza, ndetse bagerageza no kurinda ubusugire bw'igihugu cy'Uburusiya. Uyu munsi igihugu cy'Uburusiya kuba gihagaze gutya, ati tubikesha bano basaza b'abasirikare bacyuye igihe. Natwe rero nibyo tugomba kubakiraho. Ati mbere yuko mubanza kwitekerezaho, mbere yuko mugira ibindi mubanza gukora, mubanza gutekereza, mujye mubanza mutekereze ku kazi murimo ka gisirikare ndetse ko kurwanira ku mazi. Ikindi cya kabiri, muha agaciro cyane ano mato yanyu mukoresha, muyarebe nk'ibintu by'igiciro cyane, ndetse ari n'umutungo w'igihugu cy'Uburusiya. Ni ukuvuga ngo iby'Uburusiya ni nabyo byanyu. Ubwo izi ni inyigisho mu magambo amwe
bumwe yahaga aba basirikare ubwo yari ari aho ngaho, bitandukanye cyane n'inkuru zindi twari twabagejejeho. None aravuga ati nta kintu na kimwe ati muzakenera ngo mukibure mu gihe cyose muzaba mukora akazi kanyu neza. Aravuga ati reba buriya bwato mureba, buriya bwato bubayeho mu myaka 300 no kurenga, ati kuko kuko igisekuruza cyacu ari we wahanze iki gihugu Peter the Great, ati buriya bwato nibwo yagendagamo, ati ariko twakoze ibishoboka byose dukomeza kubusiragira kugira ngo butazarangira, ndetse dukomeza no kububika nka kimwe mu kintu dushobora kujya duhora tureba, noneho tukajya twibuka ko abagabo babayeho ndetse banakoze ibintu. Ubwo bwato mureba nibwo yajyaga agendamo Peter the Great. Hanyuma ubundi twavuguruye bukaba bushyashya, ubu ngubu murimo mureba bwubatse ukuntu, ati nibwo twagerageje kuvugurura dukurikije ubw'ibiti yari yarubatse amato y'ibiti, ariko twebwe kubera twari tuje tugomba gusigaramo, twagombaga mu bihe byacu twagombaga gukora ibishoboka byose tugapima ibirenge byacu mu bye, twagombaga kwigana mu mato amwe yasize kugira ngo tugende tuyasigasire azagumeho nk'imirage. Ati namwe rero uko byagenda kose murabona ko ubu ngubu dufite amato menshi agaragaza yuko twavuguruye ndetse tugeze no ku rwego rwo hejuru. Ati nta n'igihugu gishobora no kuturusha amato y'intambara kuri iyi si. Ati dufite amato menshi kandi agezweho kandi ajyanye n'igihe. Ati rero namwe nk'abasirikare mugomba kuyasigasira kugira ngo n'abandi bazaba ariho bakomereza. Ati iyo tudasigasira aya mato yo mu gihe cya Peter the Great n'abandi bagiye bamukurikira, byanze bikunze, ati reba imyaka iciyeho, imyaka 300, kuba abakurikiye Peter the Great barasigasiye uyu murage w'ano mato turimo tubereka kano kanya, nanone ibyo abo bakavaho hakaza abandi, no kugera ku kinyejana cyacu turimo ubu ngubu, natwe tukaba tugishobora kuyereka abana bacu, tukanayereka n'ingabo, tukababwira ruti ibi byavuye mu gisekuruza cyacu. Ati murabona atari iby'igiciro ibi ngibi. Ubwo yari arimo abivuga yacishagamo akajya abwira abasirikare bose muri rusange, akababwira ati mujye mukomeza mwubake igisirikare gikomeye, kandi ikindi cya kabiri mugerageze kwita ku bantu mushinzwe kurindira umutekano. Ati ibyo nibyo by'ingenzi. Arababwira ati ndabizi neza ko ibi bintu kugira ngo tubigereho nta munyamahanga waje kubidukorera, ni twebwe twabyikoreye ndetse turanabishaka turabihanga bibaho. Nyataye amato muri kureba yose yuzuye muri Black Sea yose ya gisirikare n'aya ba marine n'andi atandukanye, n'imbaraga zanyu, nta wundi muntu, n'imbaraga z'Abarusiya. Ari nayo mpamvu namwe mugomba gushiraho akanyu kugira ngo mujye mukomeza musigasire ibi ngibi. Amato menshi twarebagamo, amato menshi twarebaga hano bagendaga berekana, ni amato agiye atandukana y'intambara, ayikorera ibirwanisho, ndetse harimo n'andi y'umusada, hakabaho n'ayandi ameze nk'indege neza zibwataraye ku mazi. Amwe twarebaga ahubwo ukagira ngo ni indege neza yaguye mu mazi, kandi bajya kumva bisobanuye ko ari ubwato ahubwo bushobora mu gihe cy'intambara y'ubutite ishobora kuguruka ikava ku mazi ikaba yajya mu kirere kurwana, ariko kandi mukongera kurandinga hasi irandinga ku mazi, mbega ihita yongera igasubira ku mazi nk'uko bisanzwe. Biraza kuba murireba aho ngaho y'umweru ndetse neza ubona ko ari indege. Putin yakomeje avuga ati ibi byose n'iri koranabuhanga ndetse na tekinoloji tugezeho byose twabikesheje kuba twari dufite ubuyobozi bwiza bwo hambere, bagiye basigasira ibintu kandi bakareba intumbero y'Uburusiya. Ati rero abantu bose cyangwa ibihugu byumva byashobora kuza kumva ko byasubiza hasi Uburusiya biribeshya. Ati kuko ubushobozi turabufite, kurinda umutekano w'abaturage turabishoboye. Ati ntabwo ntibizapfa gukunda, turabizi ko abenshi batishimira ibyo twagezeho, ariko kandi kubw'imbaraga z'Imana, yashizemo ako kantu ati kubw'imbaraga z'Imana, ati byanze bikunze n'ibindi tuzabikora.
Putin yakomeje ndetse ajya gusoza yakomeje avuga ati ibi bihugu byose by'ibihangange byirirwa bivuga ko bikomeye, ati ushobora kuvuga ati dushobora gushira amato yose mu nyanja bafite ugasanga Uburusiya buza ku mwanya wa mbere, nta wundi muntu ushobora kuba afite amato ageze ku y'ingabo z'Uburusiya. Irebera ayo mato, nanjye nk'uko nayarebaga niko natangaraga nkurikije uko nayabonaga mu bwinshi bwayo n'ukuntu ateye, ndavuga nti iyi ni inkuru ahubwo itandukanye cyane na zimwe bari babonye. Ngizi ndege ngizo ngaya mato y'Uburusiya bafite, kandi ubwo ngayo ngayo ni make babashije kwerekana, bagenda bayereka abantu benshi bari bari aho. Ndabizi ko harimo na bamwe bashobora kuba batunguwe nkanjye, ariko kandi nanjye mba mpababereye kugira ngo mbagezeho ayo makuru. Uwiteka akomeza abagirire neza, turi kumwe.